Ikaze kuri uyu muyoboro Jidesi, uburyohe bw'imyandiko. Uyu munsi nakugeneye insigamugani igira iti: "Ubumwe buranuka." Ushobora no kubyita impumuro y'isano, gusa twe turavuga ubumwe buranuka. Ubumwe buranuka ni umugani baca ryari? Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu wizirika ku wundi bafitanye isano batayiziranyeho, ariko akarenga akamwibohaho, nibwo bavuga bati: "Ubumwe buranuka." Wakomotse ku mwana Murindahabi wa Nzabirinda w'iruhanga na Mbandazi, yari yaramubyaranye n'umukobwa ngo utegure w'igasogi na Rusororo, ahagana mu mwaka w'1700. Kera mu Rukaryi, ahitwa Iruhanga na Mbandazi, hari umugabo akitwa Nzabirinda, abyara umwana w'umuhungu witwa Murindahabi. Uwo muhungu akura akunda guhiga, biranamuhira, imbwa ze ziba intozo cyane. Hari abakeka ko yabayeho ku ngoma ya Cyirima Rujugira. Ni uko ngo rimwe azinduka ajya guhiga, ageze ahitwa Irusororo ahahurira n'umukobwa w'ikirongore wazindukanye n'abandi bakobwa bajya kwahira. Uwo mukobwa yitwaga Ngutegure, iwabo ari Gasogi na Rusororo. Nuko Murindahabi amukubise amaso, amazi yuzura akanwa, amira amaritiro y'amacandwe, nyuma aramusuhuza. Ngutegure ariruka kuko yari agitinye. Murindahabi amwirukaho, aramufata, aramugundira, aramusambanya, amugwamo urwuba, ahera ko arapfa, ariko amaze kumutera inda. Amaze gupfa, Ngutegure arumirwa, abura uko abigira, niko gukurura umurambo awushyira mu gihuru, amucuza uruhu yari akenyeye n'umwitero warwo, arabijyana, abishyira mu gaseke ke k'ibirongoranywa, arakanira, aryumaho, agaseke aragahisha kugira ngo hatazagira umuntu ubona izo mpu. Yiberaho, yanda yasamye irashyira iragaragara, bakayita iy'uwamurongoye, naho ari iya Murindahabi bahuye akamugundira. Inda arayitwita, igihe kigeze abyara umwana w'umuhungu. Ngo utegure yamwitegereza agasanga asa na wa muhungu wamugundiriye, akiherera akarira. Nuko uwo mwana amaze guca akenge buke, se wa Murindahabi, dore ko atarazi aho umuhungu we yaguye, yaherutse ajya guhiga ntiyagaruka, akora ku bagaragu be n'ingishywa ajya guhakwa. Mu nzira agera ku rugo rurimo wa mukobwa ngo utegure wabyaranye n'umuhungu we Murindahabi. Ku muharuro wabo hakaba umunyinya w'inganzamarumbo, awicara munsi yugama izuba n'abagaragu be, bamuha inzoga aranywa. Wa mwana wa Ngutegure aturuka mu rugo asanga abo bantu, abagezemo yizirika kuri Nzabirinda, amwibohaho, amuryama ku bibero. Inzoga imaze gushira kandi bamaze no kuruhuka, barahaguruka ngo bakomeze urugendo rwabo. Baragenda bicumyeho gato, umwana agenda yiruka ahagarara imbere ya Nzabirinda, ararira cyane agira ati: "Garuka urare." Nzabirinda aramuhendahenda, amugarura mu rugo iwabo. Amugejejeyo arahora. Asubije urugendo, umwana amufata mu nyereri aramukomeza. Ngo utegure abibonye ajya haruguru y'inzu ararira. Yari amaze kumenya ko uwo musaza ari we sekuru w'uwo mwana. Nawe Nzabirinda n'abandi bakavuga ko uwo mwana ari ukwikundira uwo musaza gusa. Bigeze aho uwo mwana yasheze, Nzabirinda basaba icumbi, bamuha inzu ayicumbikamo. Agiye kuryama, umwana arasizora, bituma Nzabirinda amuterura amujyana ku icumbi rye. Iwabo baje kumuterura aranga, baramwihorera, ararana na Nzabirinda. Buracya Nzabirinda ajya gusezera kuri nyir'urugo, umwana amwomaho agize ati: "Murabeho, nguwo umuntu wanyu." Umwana araturika ararira, bose barumirwa. Nzabirinda abwira nyir'urugo ati: "Bimbikitse nte?" Ati: "Ahubwo nimumumpe tujyane, nzamugarura." Nyir'urugo ati: "Ntibishoboka, nimumureke agumye arire, ishyerezo ari buhore." Ubwo Nzabirinda yabwiraga nyir'urugo yicaye, wa mwana ngo abyumve amugwa mu ijosi. Ngo utegure abibonye ananirwa kubyihanganira, ararira. Noneho aririra ku mugaragaro, ntiyabasha kujya kwihisha nka mbere. Abari aho bose barumirwa. Nibwo Nzabirinda abwiye abantu be ati: "Nimusubize ibintu mu icumbi, dushake uko tubigira." Nzabirinda asubira ku icumbi, umwana amwomaho. Abari aho bose barumirwa, bibaza icyatumye uwo mwana ashegera uwo musaza. Nzabirinda ajya ku kiraro cye. Noneho ajya inama na nyir'urugo y'uko aza kugenda mu gicuku umwana agisinziriye. Umwana arara arikanuye, ntiyasinzira. Nzabirinda yajya kubyuka, umwana agashigukira hejuru bigeza mu gitondo. Umwana arakomeza yizirika kuri Nzabirinda, rubanda baratangara. Ubwo ibya Nzabirinda n'uwo mwana byabaga, nyir'urugo ataze inzoga y'inturire. Inzoga imaze gushya ngo utegure, abwira umugabo we ati: "Hamagara so n'abavandimwe mbone icyo mbabwira." Nyir'urugo atumira se n'abavandimwe n'abaturanyi be. Bamaze kugera aho, abwira ngo utegure ati: "Abo wantumye bose nabazanye, sobukwe, abagabo banyu n'abaturanyi ngabo baje, none babwire icyo babatumirije." Ngo utegure ngo yumve amagambo y'umugabo we, ikiniga kiramwegura, araturika ararira. Abari aho batahari uru rugo rwatewe n'umuntu wishwe n'amarira. Amaze kwihanagura amarira, aratangira arababwira ati: "Bantu bari aha, nagize ibyago kera nkiri umugeni, ndabyihorera ntimwabimenye. Nagiye kwahira i Rusororo ngitinya, mpura na se w'uyu mwana wanjye. Noneho mbyerure, nabuze uko nabyihanganira, aramfata antwika inda y'uyu mwana. Amaze kuyintwika ahera ko arapfa, mucuza imyambaro yari yambaye, na n'ubu ndacyayifite." Amaze kubivuga, ahubuza ka gaseke, agashyira hagati y'abo bagabo bateranye, aragakanurura, za mpu azikubita imbere yabo, araturika ararira. Arongera arihanagura, aravuga ati: "Uyu mwana ni uw'uyu musaza, niwe sekuru. Umuhungu we niwe wantwitse inda y'uyu umuririra." Abari aho barumirwa. Noneho Nzabirinda ati: "Icyakora amagambo adatinywe nk'amacumu, izi mpu ni iz'umwana wanjye Murindahabi. Koko twamubuze kera, ntitwari tuzi urupfu rwe." Abatekerereza imizimirire ye. Arangije, abari aho bati: "Mbega ubumwe ngo buranuka!" Wa mwana bamwegurira Nzabirinda, aramujyana. Nyir'urugo arabyemera, na sekuru n'abandi bari aho bose bati: "Namujyane, ni iby'ukuri ubumwe bwanutse." Nuko Nzabirinda atanga inka y'inguramuja, ajyana umwuzukuru we witaruye atyo. Ubumwe buranuka, bihera ubwo bihinduka umugani. Mwakoze kubana nanjye kuri uyu muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko. Nimwibuke gukora subscribe, like, share na comment, bigere kuri benshi biyumvira icyanga cy'amagambo. Naho ubutaha, cawu cawu.